Yes, umugora mwiza, umugora w'umugisha ku bakunzi ba Eugene Official aho muherereye hose. Gitondo kiza kwa dukurikiye masaha y'igitondo, gicamunsi kiza kwa dukurikiye masaha y'igicamunsi, biraza guterwa naho uraza kuba uherereye. Abantu bari ku mugabane wa Afrika mwese ndabasuhuje, cyane cyane abari mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no mu bihugu by'abaturanyi, ubwo ndavuga Uganda, Kenya, Tanzania, Burundi ndetse na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Abigota amasimbi rwose ndabakengurukiye, ubwo ndavuga abari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, abari ku mugabane wa Buraya, Asia, Oceania ndetse n'ibindi bice mwese turabasuhuje. Ngarutse ahanga rwose kugira ngo magezeho amakuru agiye atandukanye. Turi ku mugoroba wo kuwa gatanu, tariki zo ni 18 ukwezi n'ukwa 10 umwaka wa 2024. Tugiye kubagezaho amakuru agezweho muri aya masaha akomeje kugenda aca ibintu ahangaha muri Burasirazuba bwa Kongo. Duhera ahangaha muri Minova, umusirikare wa FARDC yasanzwe rwose yamba ubuzima. Ese byatewe n'iki? Turaza kugenda tubirebaho. Monisco yongeye kwivanga mu bijyanye n'urugamba rwo kugenda navuga rukaciranya cyangwa se rugenda ruca ibintu hagati y'umutwe M23 ndetse na FARDC. Turavangaha dusimbukira aho bitagahira aha ni muri groupement ya Bashari Mukoto, rwose bita General Ignace autoproclamé. Uyu mugabo noneho sinzi ngo biraza kugenda kuba bite, dore ko noneho ibintu byamaze kumubana ibindi. Turasimbukira muri Kivu y'Amajyepfo, Red Tabara rwose bakomeje kugenda bayihinda mo rwose, bagenda banafata abatari bakeya. Atese ibintu noneho iyo operation byagenze bite, ndaza kubabwira. FDR rezo Ikivu y'Amajyaruguru rwose ntago ikomeje kugenda ibahira mu by'ukuri, dore ko bakomeje kugenda bafatwa ari ku benshi cyane ndetse abandi bakagenda bicwa umusubirizo. Atese noneho abari bagezweho nabahe nabo turaza kugenda tubibabwira. Turaza gusimbukira Bukavu, ni mvuga Bukavu rwose muhite mwumva rwose ikibuga cy'indege cya Kavumu. Iki kibuga cyamaze kwakira indege mwibanga zigera muri 3. Izi ndege rwose zo mu bwoko navuga bwa Sukhoi rwose zongeye kuba zagaragara ahangaha ku butaka bwa Kongo. Ese izi ndege noneho akazo nakahe nabyo ndaza kugenda mbibabwira. Mu mujyi wa Goma naho ndaza kwasimbukira ndebe uko byifashe, dore ko naho biri gucika rwose. Navuga yuko abaturage bo muri mujyi wa Goma nabo bakomeje kugenda bavuga yuko uyu mujyi batawishimiye mu by'ukuri. Ese kiri gutuma batawishimira niki nabyo turaza kubabwira. Muri Sake bihagaze bite naho turaza kwagera tubabwire uko byifashe. Rubayaho n'ibindi Rubayaho rwose naho ntabwo ibintu byaje kuba byirosha naka na gato. Kuri mikro aracyari Captain Sinamakosa rwose ngushishikariza muntu udukurikiye aribwo bwa mbere kugira ngo niba utarakanda subscribe cyangwa se sabone uhita ukanda subscribe ndetse na cyangwa se icyo bita sabone, ubundi ukande no kunzogera kugira ngo ukomeze ugende ubana natwe umunsi ku munsi. Wowe wamaze kubikora ndagushimiye cyane rwose, uri inshuti yakadasohoka rwose. Navuga ko wo icyo uba ushinzwe ni gukora icyo bita like ndetse na share kugira ngo dukomeze kugenda tubana umunsi ku munsi. Amakuru yacu rero reka tuyahere ahangaha muri Minova. Rwose aho ibintu bitameze neza naka na gato, nyuma ko M23 rwose yamaze kugaragaza ibimenyetso. Nimvuga ngo amaze kugaragaza ibimenyetso, wumve ko yamaze kugaragaza inyota ndetse n'ubushake bwo kugira ngo yigarurire iyi centre ya Minova, centre ifite ikivuze kugeza amaginga ya ku mujyi wa Goma. Dore ko ibiribwa bitunze uyu mujyi wa Goma noneho ubu ngubu akenshi biri kuva ahangaha muri Minova ndetse no mu nkengero yayo. Ibiraro bikaba byatumye rwose M23 ivuga ati kuba twarafashe ibindi bice Minova igasigara, akaba ariyo ikomeje kugenda navuga hanifashishwa kugira ngo iyi Goma ishobore kuba yabaho cyangwa se ishobore kuba yabona ibyo yifuza, nayo nuko tuba kwayikuramo ibintu bikaba byajya mu buryo. Ushobora kuba tese ni yihe mpamvu ituma uvuga yuko iyi Minova nayo icyifuzo ndetse n'inzara n'inyota byo kugira ngo yigarurirwe ishobora kuba iyi kugerwaho? Nuko abasirikare benshi ba FARDC bakomeje kugenda bagaragaza rwose ko batishimiye kuba barahangaha, dore ko noneho imibare ikomeje kugenda ingeraho ngo abasirikare noneho ubungu bagera muri 65 bamaze kurirwa irengero
ariko amakuru atugira avuga yuko bamaze kujya muri FARDC muri M23 Preto nyuma yuko bari kugenda bahunga urugamba, nyuma yuko bari kuvuga yuko M23 rwose FARDC idafite ubushobozi cyangwa se idafite imbaraga zo kuba zahangana n'uyu mutwe M23 ukomeje kugenda rwose wigarurira ibice bitari bikeya muri uburasirazuba bwa Kongo. Ni nyuma yuko abasirikare ba FARDC ahanga muri Minova rwose ngo bakomeje kugenda babona ko M23 ikomeje kugenda yongera imbaraga muri ibi bice bigiye bikikije umujyi wa iyi centre ya Minova. Bakavuga yuko rero kuba bari kongerwa abasirikare nta bundi busobanuro ndetse nta nindi mpamvu no kugira ngo bigarure iyi centre ya Minova, dore ko iyi centre M23 yamaze kumenya yuko rwose ngo harimo n'imbunda ikomeye cyane, ndetse aho bamaze kumenyana naho iyi mbunda iherereye byamaze gutuma rero FARDC isigaye irara hariya navuga itagohetse, bitewe nuko bahora bavuga yuko isaha M23 yabasha kuba yaza gutwara intwaro ndetse ikaba yanakwivugana abatari bake. Ibirongo bikaba byaratumye FARDC ndetse ubwo ndavuga n'abamilisenere hariya bakomeza kugenda rwose bagira ubwoba bukabije, banavuga ati rwose ahantu turi nta nubwo ari n'ahantu hari strategique, kuko yura by'iminova rwose ntabwo iri strategique, yewe nibwira mana ntabwo iri strategique. Ahantu hari strategique ni hari hejuru za Kiruku, za Kabase ndetse na za Bitonga, yo gafata n'utu duce tugiye dutandukanye, ubwo ndavuga za Karuba. Bakavatira M23 kuba iri muri ibi bice nubundi kutinjira muri Minova bwaraba ari ubushake bwayo, kuko igihe yabashakira kwinjiramo ntabwo ntawabasha kuba yayikoma mu nkokora, bitewe n'iki? Bitewe nuko ikomeje kugenda ikontorora imisozi igiye itandukanye muri rusange. Ni mu gihe rwose mu gace bita Budondo, aka gace ka Budondo rwose uburi gusohoka ahangaha mu centre ya Minova uri kwerekera aho bita Mucibwe, werekera za Mucibwe rwose, aho rwose muri iki gitondo cyo kuri uyu wa gatanu ariho hasanzwe umurambo w'umusirikare, aho basanze rwose yishwe ndetse anatemaguwe, ariko ngo akaba yamanje rwose gufatwa. Navuga ko ngo n'intwaro yarafite yabanje kuyamburwa. Ni mu gihe ngo ibyishambo cyangwa se abakomeje kugenda bitwaza intwaro hariya, ariko navuga ko ngo ari bisambo by'ijoro, ngo bakomeje kugenda bambura FARDC intwaro umunsi ku munsi, ngo dore ko uyu nguyu ari umusirikare ushobora kuba abaye uwa gatandatu mu batswe intwaro hariya, ndetse akaba yarahasize n'ubuzima. Ni mu gihe FARDC ivuga yuko ngo muri ibi bice rwose harimo navuga yuko abantu bakomeje kugenda bitwaje intwaro ndetse bakomeje kugenda abivugana abasirikare ba FARDC, aho rero ngo n'abaturage ariko bagiye babishigikira, ngo kuko usanga abasirikare ba FARDC nabo ibikorwa bakora usanga bigeze mu masaha y'umugoroba, cyane cyane mu masaha y'isa moya saa 2, usanga ngo abasirikare nabo baba bari mu bantu bayoboye urugomo cyangwa se bayoboye rwose ibikorwa by'ubugizi bwa nabi hariya muri centre ya Minova. Bakavuga ati rero akebo kajya iwa mugarura rwose, ibintu mwakoze nibyo bitangiye kubagaruka, kuko namwe rwose ibikorwa byanyu ahangaha ntabwo bihwitse, dore yuko rwose usanga icya FARDC ndavuga n'abambare babo ngo usanga hariya ari ukurya no kuba no gufata ku ngufu ibijyanye no gucunga umutekano, ugasanga bitabarangwaho. Ni nyuma yuko rero urugamba rwo rwarabananiye, ariko ibikorwa by'ubugizi bwa nabi byo ntabwo babitangwa, bitewe nuko rwose ibi byo ugira ngo barabitorejwe, kuko usanga ari byo bintu byababase, ari byo bintu bibari mu maraso muri rusange. So urumva yuko rero ntabwo byoroshye naka na gatoya, abaturage barahangana nabo ngo bakakomeje kugenda bahura n'akaga, ngo kuko bakomeje kugenda baryozwa ibyo batakoze, dore ko ngo bababwira yuko aba basirikare abaturage aribo babayivugana, bitewe nuko baba bari mu gace barimo, ndetse ngo bakabaka n'intwaro. Abaturage rero ngo barangare bakaba bakomeje kugenda bamagana ibikorwa, ati nyaboneka nimba umusirikare abaye yahura n'amabandi akaba yamwivugana cyangwa se yamugirira nabi, ntago byakagombye kuba byabazwa navuga abaturage cyangwa se ngaba aribo babiryozwa, bitewe nuko rwose abaturage atari bashinzwe kurinda abasirikare, ahubwo abasirikare aribo bashinzwe kurinda abaturage. Abaturage barahanga rero bakaba bakomeje kugenda bavuga ati nyaboneka nimudutabare, nyaboneka nimutuvuganire, kuko dukomeje kugenda turenganwa, nyamara turenganwa n'abayobozi ndetse n'igisirikare
cya leta, ubwo turavuga FRDC n'abambari bayo, ubwo turavuga Wazalendo. Ni mu gihe rwose ngo ibikorwa by'ubujura byo yewe no mu mirima ngo usanga ari bitoki bari kugenda bakabica ndetse bakajya kubigurisha abacuruzi bajya baza bavuye Goma bakaza kubipakira mu bote bakaba babitwara Goma, ukumva ko nimba bageze igihe cyo kuza guca n'ibitoki bakajya kubicuruza. Rwose ibikorwa by'ubugizi bwa nabi byo birakomeje muri rusange. Reka tuvangaha dusimbukire mu santre ya Sake naho ntabwo bimeze neza, nyuma yuko rwose urugamba rukomeje kugenda ruba urugamba. Nono icyari kigezweho nyuma y'urugamba rwa rumaze iminsi ruhanganisha FRDC ndetse n'abambari bayo, ubu ikigezweho ni ugutunda imirambo, navuga ariko iri gutungwa na Croix Rouge. Rwose ni navuga ko ni umuryango, navuga n'umuryango utagira aho ugarukira. Croix Rouge ni imiryango rwose navuga itabara abaturage ndetse inabahereza ubuvuzi, ariko nibura ikaba yambukiranya n'imipaka ndetse naho bikomeye ba Croix Rouge babita sans frontières, bakaba nabo bakomeza kugenda aribo bigaragaza kugira ngo iyi mirambo ikomeze kugenda iva hariya rwose, dore yuko ngo mu muhanda bosanga iri kugenda inukira abagenzi. Ibi rero ngo ni nyuma yuko M23 rwose mu mirwano yabereye hari muri Sake yivuganye abatari bakeya rwose, ndetse ikaba yarivuganye ngo n'abasadeki bagera muri 6, nyuma yuko rwose amakuru agenda tugeraho atugira ko imirwano ejo ku munsi w'ejo rwose ngo yabashije kugwamo abasadeki bagera muri 6, aho hapfuyemo aba South Africa bagera muri 3 ndetse hakagwamo n'abanyatanzania 2 ndetse n'umunyamarawi 1, ndetse Wazalendo bo ngo ntabwo bamenya umubare kuko bo ngo bari benshi cyane, ndetse na FRDC ngo bari benshi cyane, usibye rwose abagiye baboneka, abatarabonetse bo ngo ntabwo bigeze bamenya imibare yabo. Ibi rero ni ibintu bikomeje kugenda bigaragaza yuko M23 ikomeje kugenda igaragaza ubuhangange ndetse n'ubushongore n'ubukaka bwayo ahangaha muri Sake ndetse no mu bindi bice bigiye bitandukanye, dore ko M23 ngo nta rugamba yigeze rwana ngo rutsindwe. Ubu rwose akaba ari imyato n'ibigwi bagenda bigamba bavuga ati nyaboneka FARDC nuko twabagiye ngo bagani ibiganiro, ariko ntago tuba dushaka kwa twamena amaraso, atahubwo usibye ko FARDC yinangiye umutima bigatuma natwe twifashisha intambara, atariko n'ubundi mwabantu mwe ntabwo twigeze twumva yuko twamena amaraso usibye kuba twaharanira uburenganzira. Ahangara muri Sake rwose ngo naho uyu munsi hakaba hiriwe sharing iyo ku rwego rwo hejuru bagira ngo barebe ko bakwihimura kubyo M23 yabashije kuba yabakorera ejo, dore ko twababye yuko M23 hari n'amadrone yabo rwose yagiye imanura hanandanura hariya, nyuma yuko rwose yari yagabweho ibitero rwose simusiga, byatumye rero iyi FRDC ikomeza kugenda igaragaza ubushake ndetse nigaragaza ko inyotewe nayo iyi Sake ndetse inyotewe n'imisozi, ubwo ndavuga mu Makawa ndetse no kwa Madimba, dore ngo ko iyo baryamye nabo barota M23 yabasesekayeho kuko imisozi iri hejuru ya centre bayoboye. Ibi rero ngo bakaba batangiye rwose kuvuga yuko ibijyanye n'urugamba bakomeje kugenda babona bigorana, yuko ngo nibura bagomba gushaka indi strategy nibura ishobora kuba yabafasha kuba bahangana n'uyu mutwe M23, mu gihe rwose M23 yo ku rugamba bakubwira ngo intsinzi nuwango barwana urugamba wenda ingamba 100, sizi mba nabyita ingamba cyangwa se nimba nabyita ibitero 100, kanze mbyite ibitero 100 bagabye cyangwa bagabweho intsinzi 100. Aya ni amagambo rwose yatangajwe n'umuvugizi mu bya gisirikare amwita Lieutenant Colonel Wiringoma, rwose watangaje amakuru avuga yuko M23 ntabwo ashobora gusubira inyuma, M23 ntabwo ashobora kwemera gutsindwa n'igisirikare cya FRDC. Ubu rero FRDC ngo ikaba rwose igiye kwifashisha imbaraga zidasanzwe arizo ngiye kuza kubabwira rwose nabonye zatangiye no kubazagera ahangaha muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, dore yuko noneho ubu ngubu ikigezweho amakuru ari kugenda aca ibintu ku mbuga nkoranyambaga ndetse nabuvuga ye byatangiye no gutanga icyizere. Nimvuga ngo byatangiye gutanga icyizere ku bakongomane nuko nibura ngo bagiye guhumeka kabiri bitewe nuko ngo hongeye kugaruka izindi siko zigera muri 3.
hongeye kugaruka izindi sequence zigera muri 3 ngo ni sequence zaje mu ibanga rikomeye cyane, kuko aya makuru rwose kugira ngo amenyekane natwe twifashishije drone zidasanzwe, za drone rwose zigenda zikagira ndani zikinjira kavumu zikayijagajaga, dore ko izi ndege ngo zaje mu masaha y'ijoro kugira ngo n'abaturage bahariye Bukavu batamenya ibijya mbere. Dore ngo ko bamenyeye ko M23 rwose ifite navuga za drone hirya no hino zigenda zigiha amakuru. Iyi ni inkuru rwose utasanga ahandi, cyangwa se ni inkuru utapfa kumva na ikinyamakuru icyo ari cyo cyose, bitewe nuko iyi nkuru rwose nayihawe n'uwibereye hariya ndani za Kavumu, wambwiye yuko rwose mu masaha y'ijoro, mu masaha ya 8 z'ijoro, ariho indege zigera muri 3 zo mu bwoko bwa Sukhoi. Izi ndege ngariho zahagejejwe mu ibanga rikomeye, zahagejejwe ngo navuga ziyobowe cyangwa se zitwawe n'abasirikare b'Abanyarumaniya. Abasirikare ngo bakabazanye izi ndege ni mu buryo bwo kugira ngo Gisegeti ndetse n'abambari be ngo bakomeze kugenda bifashisha imbaraga zidasanzwe kugira ngo barebe yuko urugamba babasha kurutsinda, ngo dore ko ibyo yemereye abakongomani ubwo yiyamamazaga atigeze babwira ko azaganira na M23, atazigera aganira n'igihugu cy'u Rwanda mu buryo bwo kugira ngo bagarure umutekano muri Burasirazuba bwa Kongo, ngahubwo icyo babwiye yuko ari ukugira ngo azarwane mpaka ageze ku ntsinzi, azarwane mpaka ageze ku ntsinzi. Ngakababona yuko rero aramutse avuyeho umuhigo yahize cyangwa se ibyo yiyemeje atabihiguye, byaba ari kwaguhiga umuhigo ntuhigure bikarutwa no kutawuhiga. Ati rero kugira ngo nibura ninzava no ku president abona yoboye cyangwa se abona ategetse, bazavuga ati rwose twagize mu president wahize aranahigura, ngo nuko agomba kuzana Sukhoi zigera muri 6, byanaba byiza zikaba n'9. Ni mu gihe rwose ngo akomeje no kugenda yogoga mu bihugu bigiye bitandukanye, ababwira ati nyaboneka munazinkopye kwishyura ntago nazabura ubwishyu kuko igihugu cyanjye kirakize cyane. Izi Sukhoi rero ngo zikaba zazanwe kugira ngo zibe ziri hariya mu buryo bwo kugira ngo igihe batangiye kugira ngo urugamba runihire, urugamba rwose rutangire rurote cyangwa se rutangire rwose ruhaguruke, ngo nuko izi ndege nazo zigomba kwifashishwa mu bikoresho bigomba kwifashishwa. Izi ndege zigera muri 3 zo mu bwoko bwa Sukhoi ngo zirasanga izindi ndege zigera muri 5 za kajugujugu nazo z'imirwano. Irwano kiraza gufata indi surara, imirwano kiraza gufata indi sura. Nyamara ibyo Gisegeti yavuze, ibyo yavuze noneho iryo yavuze riratashye. Yavuze yuko uyu mugabo abo muri Kivu y'Amajyaruguru atari abakongomani, ari abanyarwanda batuye Kivu y'Amajyaruguru. Avuga yuko ikintu azakora, yatanze alerte cyangwa se imbuzi, icyo bita imbuzi hanyuma urubanza. Yatanze icyo bita imbuzi yuko abaturiye Kivu y'Amajyaruguru ngo abatabogamiye kuri M23 agomba kubabwira yuko bagomba kuyivamo, bagahungira mu bice FARDC irimo, ubundi ngo bagakora ikintu gikomeye. We yavuze ikintu gikomeye, ariko iki kintu gikomeye narakibabwiye, dore yuko abo yaricaranye nabo banagishyigikiwe, harimo abadepite n'abasenateri ndetse n'abajenerali, ngo yuko bagomba gutsemba M23 bakoresheje izi Sukhoi ndetse n'izikajugujugu, batsemba igihumeka cyose kiri ku butaka M23 iyoboye. None za ndege zirashize zigize ute? Ziraje. Za ndege zirashize ziraje. Ese mw'abakongomani na mw'abakongomani kazi mwe, niki kirakurikiraho nyuma yuko indege zikomeje kugira ute? Zikomeje kugira ute? Kugwa ku bibuga bigiye bitandukanye. Izi ni zagwe Kavumu,
ndaza mbakurikiranire izagwe Gisangani. Izi zose ngo ziri kuza nta yindi papasi ari kurwanya M23 ndetse n'abayishyigikiye. Nimvuga abayishyigikiye n'abaturage banze guhunga bava mu bice M23 irimo ngo bagiye muri FRDC, kuko basanze FRDC ahantu iri nta mutekano uhabarizwa, nta byiza bihabarizwa, nta cyiza n'iki na kimwe kihabarizwa usibye amarira n'agahinda. Izi ndege rero ngo zazanwa kugira ngo zitsembe zitsinsure M23 n'abayikomokaho bose, n'abayishyigikiye bose, n'abayivuga neza bose, uwitwa wese katavuga nabi M23 ngo ashobora kuba agiye guhura n'akaga, ashobora kuba agiye guhura n'ibibazo. Ariyo mpamvu mwese mukurikiye Eugene Official, basirikare ba M23 mukurikira Eugene Official, mukurikiranye Capitaine Sina Makosa muri aya masaha, bantu musenga titenga usengera muri hetorero, musengere iyi Kivu y'Amajyaruguru, kuko nge mbona yuko noneho Gisegeti ibyo yavuze agiye kubisohoza abinyurije muri zisikoyi. Ariko M23 namwe murabe aharengeye, kuko namwe ndazi yuko aho zamushaki muri, ndazi aha muri Nyiragongo muri, ndazi muri za Muremure muri, no mu bindi bice nabashije kuba navuga, nzi yuko rwose ibintu muri kubikurikirana 5 kuri 5. Ese za ntwaro zanyu zo guhanura indege mwaba muri kuzizibura, mwaba muri kureba nimba zimeze neza, mwaba muri kureba yuko nta kibazo n'iki na kimwe zifite, ko zigiye kubona icyo bita akazi, zigiye kubona akazi. Gisegeti ngo yavuze yuko bitaza uyu mwaka urashira hari ikintu kiremereye yakoze kiratungura abantu benshi cyane, ngo we wenyine yicengari aratekereza aravuga ati nimba Uburusiya bufata indege bukagenda bukaminca ibifaya muri Ukraine, isi iri kurebera ntigire ikikora, Iran igafata ibisasi ikabijyana ikamena muri Israel, isi iri kurebera ntigire ikikora, Israel igafata ibisasi ikajyana muri Gaza hariya umutwe wa Hamas ikawushwanyaguza ikamena ibisasu mu bice bigiye bitandukanye ntihagire ikivugwa. Ati kuki twebwe tutabigerageza? Ati kuki tutaminja ibisasu hariya, niba hari n'umuturage wigize ntagondwa ushigikiye mu 23 agapfana nayo, abazasigara bakazasigarana amahoro. Ariko nge mbona yuko nta mahoro y'umunyabyaha, niko Uwiteka avuga. Nta mahoro y'umunyabyaha niko Uwiteka avuga. Hari mu gitabo cya Yobu niko havuga. Ntabwo wamena amaraso y'inzira karengane ngo bizaguhire. Izi ndege nubwo zigiye gutangira akazi nibyo ntizizabura abo zihitana, ntizizabura ibyo zangiriza, ariko nanjye nta mahirwe nzihaye kugira ute y'uburambe. Izambere nababaza ngo ziri hehe? Obita Bahati uyarazwi muri M23 niho avuga ati siko ibazanye ziri hehe? Indege bagiye bagura za drone n'ibiki ziri hehe? Ati nibashake bagura ziri Burayi zose bazane. Ati twebwe twiteguye kuba twahangana n'ibi byose, twiteguye kuba twahangana n'ibibazo ibyo ari byo byose dushobora kuba twahura nabyo. Ngayo ngukora mwumva ibintu Gisegeti ahugiyemo, nyamara ngi Rwanda bari mu biganiro byo kugira ngo bashake ukuntu Burasirazuba bwa Kongo bwagira umutekano, ariko ibiganiro ni baringa, ibiganiro ni ibyabaringa, ibiganiro nta kigeze kivamo, kuko ibiganiro subwa mbere biba subwa kabiri si n'ubwa gatatu. Ariko se nababaza ngo bakunzi ba Eugene Official, ibi biganiro hari icyo mwabonye byigeze bitanga? Hari icyo mwigeze mubona byahinduye? Ngibyo rero ibyo leta ya Kinshasa ndetse n'igisirikare cyayo cya FRDC n'abambari bayo bose uko bikubiye muri coalition
ngibyo ibintu bari gutegura ahangaha Bukavu mu kibuga cy'indege cya Kavumu. Iby'igisangane nabyo ndacyabikurikirana, ariko mwumve yuko umugambi Gisegeti ari gukora, ari gutegura, ntabwo nzi yuko urasa kumuhira mu by'ukuri naka na gato. Reka nze mfe ahangaha noneho muri Kivu y'Amajyepfo, ariko ntarava ahangaha muri Kivu y'Amajyepfo. Ngiye kugaruka mba kwitenya mu gigima y'uwo bita General Inyasi. Ubu ngubu mwaba mumaze kumenya ibimaze kumubaho, mwaba mumaze kumenya ibimaze kuba kuri General Inyasi autoproclame. Uyu ni umugabo wazengereje abaturage hari abavuga ururimi rw'Ikinyarwanda nubwo n'abakivuga. Umugabo naje kumenya yuko mba mfite ubwinora kamanze nahera muri Kivu manze nasoza Kivu y'Amajyepfo, ubundi ngaruke ku by'uyu mugabo, byose nge mba nabikurikiranye. Kivu y'Amajyepfo ni muri teritware ya Mwenga mu gace bita Mibunda. FARDC n'abambari bayo bamaze gufata Red Tabara, abagera muri 7, abagera muri 12 bamaze kuraswa bidasubirwaho. Ni muri operation navuga ikomeje kugenda ikorwa na FARDC ndetse n'abambari bayo, ariko tibagiwe imbonera kure igisirikare cy'i Burundi gikomeje kugenda cyenyegeza gishira rwose navuga mwimbaraga kugira ngo bakomeze guhiga navuga iyi Red Tabara ikomeje rwose kugenda igaragara hanga muri territoire ya Mwenga. Nababwiye yuko ntago wahohotera abaturage ngo urye ibyabo by'ubusa, ubahohotera bakorera ibikorwa bitari byiza by'ubwambuzi n'ubwicanyi ngo bizakugwe amahoro. Aya namarira yaba mu bwoko bw'abanyamurenge akomeje kugenda abagarukaho. Nababwiye ko iyi Red Tabara ubwo yageraga hariya imurenge yakoze ibikorwa nge n'iyi saha nkivuga sinzahumeka kubivuga igihe nkiri kuri izi mikoro, naho nzagera handi nzabivuga, kuko rwose igihe wakoze ikintu kidari cyiza ugomba kwamaganwa. Red Tabara yageze hariya abanyamurenge irababangamira ku rwego rwo hejuru, irabambura inka zabo barazirya, irabambura ibikorwa byose bibi bishoboka hari imurenge. Abanyamurenge imurenge hacura umwijima n'umuborogo. Nibyo navuze ngo rwose ukora neza ukayisanga imbere, ndetse wakora n'inabi nayo ntabwo rwose ujya uyicika, kuko ngo ikintu wakoze uri munsi y'ijuru, ikintu wakoze uri kuri iyi si, malipo, icyo bita malipo ni hapo kwa hii dunia. Ibihembo ni kuri iyi si, ibihembo ubibona ukiri kuri iyi si. Uyu mutwe wa Red Tabara wavuye Burundi umeneshejwe ugeze muri Kongo rwose, nawe ukora ibikorwa bitari byiza, ukora ibikorwa navuga byo guhohotera abo mu bwoko bw'abanyamurenge, ukora ibikorwa byo kubambura, kubanyaga, kubica, gukora n'ibindi byose navuga. Red Tabara ibi byose ni ingaruka z'ibyo mwakoze, muzakire muzifiringe, kandi ntago zirabageraho kuko ibyo mwakoze urwego mwabikozeho ntago birabageraho kuri urwo rwego, na n'ubu biracyabageraho. Nge ndibaza ko kari FARDC iri kubahiga ndetse n'izi mbonera kure, iramutse ari ready ari twirwane hiri kubahiga. Ko nge hari ibinyamakuru nagiye mbona by'ibigarashe bivuga ngo Red Tabara ngo hari ukuntu ngo igikorana ngo natwirwane muri abashinyaguzi. Nta kuntu umuntu yakwicara ngo kunyage akwambura gukorera ibintu bigiye bitandukanye ngo uzafatanye nawe. Bantu mugenda muvuga ngo twirwane ngo ifatanya na Red Tabara, muri abashinyaguzi. Iyi Red Tabara yarabanyaze, irabambura,
ibasiga nta n'urwara rwo kwishima, irabica, irababangamira, hanyuma ngo yafatanya nayo. Ahubwo vuga ngo FARDC iramutse itanabahize twirwaneho yonyine yabahiga, kuko ibyo babakore ntabwo ari byiza. Ibi rero akaba ariyo mpamvu rwose Red Tabara ikomeje kugenda hara muri territoire ya Mwenga, by'umwihariko mu gace bita Mibunda, bakomeje kugenda bari kuraswa rwose. Navuga ko Red Tabara ikomeje kugenda ikubitwa umufururizo, ikubitwa umuhenerezo mwabira bice rwose, ntabwo yorohewe naka na gatoya. Ibintu rwose bikomeje kugenda navuga bishimisha, navuga mu bwoko bw'abanyamurenge, ariko nanjye biranshimishije cyane, kuko niba ushobora kubangamira ikiremwa muntu, birasaba ngo nawe uzagira ute, bizakugereho. Agatebo wagereyemo abandi nawe bakakugereremo, inkota wicishije abandi nawe ariyo bakwicisha. Igihe mu 23 izagerera hariya niho ibintu nihirondo rizivangura n'abajura, bita makanika nayo 23 bahuje imbaraga. Hano ndakeka ko ishyano rizacika umurizo, yaba ari FARDC, yaba ari Wazalendo, yaba ari Red Tabara, yaba ari Mayi, hose bazagenda ari gukora iki? Bazagenda bari gukubura, kusafisha, nta numwe uzasiga, ntabwo rizasigara rigeretse kurindi. Kubera iki? Kubera rwose ibyo Red Tabara yakoze ntabwo ari byiza, nibyo rwose FARDC ikora ntabwo ari byiza, byose ni bibi byagiye bigize ute, byahuye n'ibindi. Ubwo ndavuga FARDC n'abambari bayo bari guhangana na Red Tabara muri rusange. Ngayo nguko rero muri territoire ya Mwenga ntabwo ibintu bimeze neza naka na gato. Ni mu gihe rwose felicitation kuri Colonel Makanika ndetse na Colonel Sematama bakomeje kugenda rwose bagarura umutekano mu bice bigiye bitandukanye hariya, ngo dore ko n'amabariyeri yari yarigize akarakagiye hariya rwose za Rurambo, ubu ngubu bamaze kuyakuraho rwose. Ubona ko abaturage rwose ibintu biri kugenda biba neza, bavuga ati rwose nimwe bacu, nimwe mushoboye, nimwe bundi mwakagombye kuba munayobora igihugu, apana rwose abangabo kuzengereza abaturage ndetse no kubambura ibyabo muri rusange. Reka mve rero muri Kivu y'Amajyepfo nigarukiranga muri Kivu y'Amajyaruguru, mbakubite kwidonido y'ibyo bita General autoproclamé Ignace. Uyu mugabo ubwo urugamba rwari ruhinanye muri Gicanga, amagambo yavuze yuko rwose agiye gukubita M23 ngo akabageza mu Rwanda. Rwose amagambo yaravuze, haya magambo yarayavuze, ariko ikintu nabonye mwabantu mwe, hari ba nyirabukorikori buzikoraho. Igitangaje amagambo, hari igihe urupfu ruba rukugukirigita. Uyu mugabo nuko mu mirwano yabereye hariya mu bice bigiye bitandukanye za Gahira, za Kinyana, za Buhimba, za Gise, yo no mu bindi bice bigiye bitandukanye, uyu mugabo bamukubise baramushwiragiza kugeza igihe M23 ngo yageze muri Edikota hariya muri Gise ndani, hari ubugiye kwambuka umugezi wa Rushoga. Kuko vano Kinyana wambuka Gise, yo amaze kwambuka umugezi wa Rushoga uhita ugeraho bita za Gise. Uyu mugabo bidasubirwa ubu ngubu ngo akaba yabungeza Miyanje niyo yazamukanye, niho ubu ngubu yihishe rwose, ngo niho agiye kwipfurika mwaziri yansina, nyuma yuko M23 defense yararimo yamaze kwitwika yarusimbutse. Buriya ngo nta upfu umunsi utageze, mbabye yuko izi Edikota yararimo hagwemwe abasirikare bagera muri 32, ariko uyu mugabo akabasha kuba yarusimbuka. Nyamara M23 ngo papasi yari ifite cyane uyu mugabo niwe yari ikeneye. Mu byango dukeneye kukubona kugira ngo turebe yuko ya magambo uvuga uzongera kuyavugira ahacecekerwa. Uyu mugabo ngo yarusimbutse, uyu mugabo rwose ngo yanyuze ahantu batakekaga ko kuba yahaca, kuko bari bazi yuko agomba kuba ari muri izi Edikota ndetse akaba yabasha kurasirwamo, ariko ngo nuko M23 yagezemo
mu by'ukuri acikana n'abandi. Ni nyuma yo makumyabiri na gatatu rwose ikomeje kugenda igaba ibitero navuga simusiga mwabira bice, nyuma yuko babonye ko urugomo rwa FARDC ndetse n'izi wazarendo rukabije, ariko cyane cyane bayobowe n'uyu bita Inyasi. Inyasi ni umuntu ngo wamaze gushyiraho itegeko haraza Kinyana na ahantu benga za kanyanga nukuziteka, nuvuga ngo benga urwagwa bakarutekamo kanyanga. Ngo nuko ari yaramaze gushyiraho itegeko ko buri ruzini rugomba kujya rutanga igaro rya kanyanga. Buri ruzini rugatanga igaro rya kanyanga, nyuma yuko rwose ngo uyu mugabo hano yari yamaze kwigira nka kingi, yari yigize umwami. Ariko mu 23 ngo yamubunurije, defense iratwikwa ndetse ahungira muri Miyanja. Ahangaho rwose ahangaho nimbabyira ha Miyanja ni hahandi navuga naho wazarendo amazi iminsi bari gushwiragiza FDL hano ubwo yari yatwitse amazu ya bene wabo bawazarendo, ibintu bigatangira kudogera. Uyu mugabo niho yagize ute, niho yahungiye, ariko nuko ngo mu by'ukuri uyu mugabo ngo akaba yarucitse yarokotse. Nyuma yuko rero uyu mugabo arurokotse, byasabye yuko abasirikare batari rwose bake, abasirikare 32 babashije kuba baharasirwa, kuko ngo rwaro rugamba ruremereye cyane. Navuga M23 yari yateguye ku rwego rwo hejuru, abagera muri 4 barakomereka ndetse abandi benshi cyane baza kujoininga M23 bitewe nuko bari kubona ko rwose bari kwirukanka inyuma y'inkebebe, inyuma y'ingegera, inyuma y'umuntu utagira icyo bagezaho. Ngo ni nyuma ko rwose abasirikare icyo bari baratojwe rwose yuvuganye naho ngo bakubwire yuko ibintu bari baratojwe ari ukwiba, kwica no gufata ku ngufu. Mu nyumvere ukuri pe, ibintu bari baratojwe, bari barigishijwe kwiba, kwica, gufata ku ngufu. Ibyo guharanira amahoro byo ntubibabaze, kuko ntiwatanga amahoro nawe ubwawe ntayo ufite. Ntiwatanga amahoro nawe ubwawe ntayo ugize ute, ntayo ufite. Rero M23 muri ibi bice ikabikomeje ama operation yayo ikaba yakomeje, aho nge nabonye yuko bavuze ko barakomeza niyo hasi yo hose baragenda ari kugira ute, baragenda ariko haje janga bareba za rukweti ngo bashobora kwinjiramo. Izi rwose ziwazarendo zikomeje kugenda zigomeka zigira karakajya he, zikaba nazo zakwigira ude, zafatirwa ibyemezo muri rusange. Ngayo nguko rero urukumva ko muri za Kinyana naho rwiriwe rwose ari umuriro, isasu rigiriwe ricanire rigiriwe rivuza ubuhuha. Ngayo nguko rero murumva ko ibintu bitiyoroheje naka nagatoya. Mu by'ukuri urumva ko mwabantu mwe abasenga musengere rwose iyi Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, dore ko ibijyanye n'imirwano byo rwose bikomeje kugenda bica ibintu muri ibi bice. Nyuma yuko na Rubaya naho imyiteguro yacyarimbanyije, dore ko nabo bafite bwose gahunda kugira ngo bakuremo Masisi zone. Iyi nayo menya mu minsi itari myinshi cyane turaza kwa turi kubabwira ibindi ahangaha. Reka nze ngaruke rero ahangaha Gicanga nayo ibintu rwose Monisco nayo yivanze. Monisco rwose yivanze, Monisco yivanze nyuma yuko Monisco imaze kumenya yuko mwabira bice, ndavuga za Mashango, za Kasoko, za Kabizo, za Kanyatsi, za Bukombo, ukamanuka za Gatsiru, kamanuka za kandi gace nakahe za Nyanzare. Ngo nyuma yuko bamaze kumenya yuko harimo imitwe yitwaje intwaro, abasemuse n'abanyatura na FDL zirimo, ariko akaba nta mbaraga bafite. Kunzi ba Eugene official mwumva aka kantu, bakaba ari nta mbaraga bafite. Ngo Monisco yatangiye kugira ute, yatangiye kuba yabashyikiriza ibikoresho. Monisco yatangiye kuba yabashyikiriza iki, ibikoresho. Namara Monisco namwe muri kwivanga ibi bintu. M23 ihora ibi biyamivuga ati ntabwo muri abakongomani, kandi iki kibazo kiri ahangaha mu burasirazuba bwa Kongo kireba abakongomani. Mureke kubyijandikamo, kuko ugiye mwabyijandikamo bishobora kuba byarira amazi nk'ibisusa.
nyamara MONUSCO ntigire ute ntibyumve. Amakuru mfite nkesha drone zanjye hariya nuko n'abasirikare ba CMC ndetse na FDLR bagiye bakomerekera ku rugamba bari mu bice bigiye bitandukanye, ngo iyi MONUSCO yatangiye kugisha ku buryo yabagezaho imiti, yabagezaho imiti, ariko ngo n'ibikoresho bari kubigezwaho nyuma yuko twasanze yuko izi FDLR ziri umungumu zari zashyizwe hagati nta hantu FARDC yaturuka kugira ngo ibagezeho icyo bita amisiyo cyangwa se ibikoresho ndetse n'ibyo kurya, bitewe nuko basigaye hagati nk'ururimi. Basigaye hagati nk'ururimi rero babura icyerekezo, babuze ayo bamira nayo bacira, bahebera urwaje. Ariyo mpamvu bahoraga bagaba udutero shuma twa hato na hato bagira ngo barebe yuko basatura inzira ngo berekere mu birunga. Abandi bashaka kubunda ibyo bakwinjira muri warikari birananirana, abandi bashaka ukuntu bakwinjira muri hariya za muri bice bya za ndavuga hariya za Kanyangiri birabayobera, bitewe ko 23 hose yagiye ifunga inzira zose. None MONUSCO itangiye kugira ute ngitangiye kubasanganiza intwaro ndetse n'imiti, yewe ngo n'ibyo kurya nibana ngombwa barajya babishyikirizwa. Nkibaza ngo MONUSCO koko muratangiye murongeye ibintu rero bitaraza kuba byahira. Iyi MONUSCO bitewe n'iki? Bitewe nuko ibyiri gukora bitaraza kunezeza M23 kwikubitiro ngabari hariya rwose za Muhongozi, ubwo ndavuga Gicanga, ngakaba aribo batangiye gukora ibi bikorwa bashyigikira izi nyeshyamba zasigaye mu ngumu, bazihereza imbaraga kugira ngo barebe uburyo zakwigobotora M23 zikaba zava ahangaha kugira ngo zibe zasanga ngenzi zazo iyo zahungiye cyangwa se iyo ziri muri rusange. Nguko rero nguko uko ibintu byifashe muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nguyo makuru yiriwe ari kuvugwa hariya muri ubuseruko bwa Kongo, rwose ubona yuko ibintu bitiyoroheje na gatoya. Reka mbashimire mwese mwabanye natwe kuva ku munota wa mbere kugera ku munota wa nyuma, rwose muri inshuti za kadasoka, rwose bakunzi bacaho muri rwose mwese mbateye yambo. Uye utarakora subscribe, kora subscribe ndetse na wayikoze ukore icyo bita like ndetse na share, ubundi dukomeze kugenda twibanira umunsi ku munsi. Yari Kapiteni Sinamakosa, mugire amahoro y'Imana. Ciao.